Domo Cristo lwa Yesu kunasera nyabatizwa no uyu munsi ngakomeza kumwemera ndagira ngo tugarire ku kintu itangaje wenda kuba ngiye kwinjira muri iyo sije cyangwa muri iyo topic cyangwa se muri iyo gitekerezo ngira ngo tuganire ku nzoga muri Bibiliya. Ikibazo rero ni iki ngiki, ese koko kunywa inzoga ni icyaha? Abivuga bahera he, none se ukuri ni ukuhe? Abavuga ko kunywa inzoga ari icyaha bagendera muri Bibiliya, bagahera ku masomo afatika agaragara yumvikana. Nahise mwamwe namwe kugira ngo tuyazirikaneho bidufashe kuza kugera ku mwanzuro wo kumenya niba koko kunywa inzoga ari icyaha cyangwa se niba kuyinywa ntacyo bitwaye. Rimwe mu masomo rero abemeza ko kunywa inzoga ari icyaha bagenderaho ni warayandikiye Abanyaefezi ya Paulo Mutagatifu umutwe wa 5 umurongo wa 8 baragira bati, ntimugasindishwe na divayi uko byabatera kwifata nabi, ahubwo nimwuzure Roho Mutagatifu. Irindi somo Abanyagalati 5:21 bavuga ibikorwa byose by'umubiri, bakaza kugira bavuga bati inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Aba ni ibikorwa by'umubiri Abanyagalati 5:21. Paulo Mutagatifu yandikira Abanyaroma 13:13 aratubwira ngo tugendane umurava nk'abagenda ku mugaragaro amanywava, nta busambo, nta businzi, nta busambanyi, nta bisera, nta biterasoni, nta ntonganya, nta shyari. Ubu ni Abanyaroma yandikiraga. Ya mbere yandikiye Abanyakorinti 6:9-10 aratubwira nyine agendeye ko twaremewe kugera mu ngoma y'ijuru. Atubwira iyo tugomba rero kwirinda kugira ngo dushobore kujya muri iyo ngoma y'ijuru. Aravuga ati ari abasambanyi, ari abasenga ibigirwamana, ari indaya, arakayirana, abararikirana nyamara bahuje ibitsina, ari abakora ingeso mbi bose, kimwe n'abajura, abanyabugugu, abasinzi, abasebanya n'abambuzi, abo bose ntibazagira umurage mu ngoma y'ijuru. Izi ngero ni zimwe zitsamo isano rishya dusangamo, ariko n'umuryakera none inzoga zivugwamo. Mu gitabo cy'Imigani 23:21 baratubwira ngo ntuzabarirwe mu banywi ba divayi cyangwa mu bashimusi, kuko abanywi n'abashimusi batindahara, naho kuryamira bikambika umuntu incabari. Iri jambo akaryuzuza niryo Migani 20:1. Divayi itera ubupfu, inzoga zigakurura isindwe, uzishinga ntaba ari umunyabwenge. Mwavuga nyine ngo vino ni umukobanyi. Imigani 20:1, ubwo murongo rwose ngira ngo abajya mu madini bose yaba abarokore n'andi madini makorando yaba abapentekoti n'abandi, uyu murongo niwo wa mbere bafata mu mutwe. Nibarura, reka tubanze tuvuge kuri iki ngiki cya mbere. Iyo mirongo maze kuvuga wakongeraho n'indi, ikivugwa ntabwo ari divayi, ntabwo ari inzoga, ikivugwa ni ubusinzi, ikivugwa ni ugutwarwa na divayi, ikivugwa ni ukwishinga inzoga ukanywa ukarenza urugero, noneho bigatuma nyine wa mugani ikwambika ubusa. Ikindi abantu bitwaza ni mirongo muri Bibiliya ivuga bamwe na bamwe nyine mu bagiye biyemeza kureka inzoga cyangwa se mu bagiye babuzwa kureka kunywa inzoga, wenda kubera impamvu z'ubutumwa cyangwa se kubera impamvu z'umuhamagaro wihariye Imana yifuza kubageraho. Mu gitabo cy'Ibarura 6:1-4
batubwira abitwa abanazireya. Abanazireya twavuga nk'umurikiye ko ari nk'abihaye Imana. Ni itsinda ry'abantu biyemeza kugira uburyo bwo kubaho bagamije kurushaho kunyura Imana, noneho mu byo biyemeje bagashyiramo ko batagomba kunywa divayi no kunywa ku kintu cyose kivuye ku muzabibu, yewe habe no kurya amahundo y'umuzabibu. Ni ukuvuga ngo rwose bakabiziriza byose bakabivaho. Gatandatu rimwe kugeza kuri kane, igitabo cy'Ibaruwa. Igitabo cy'Abaleviti, umutwe wa 18 kugeza ku 9, bavuga amategeko areba ibinyobwa n'ibiribwa ku bantu bagiye kujya mu ngoro y'Imana. Akavuga atabaza mu ngoro y'Imana nyabune, uwo munsi muzaye mwihanye ibiribwa ibi n'ibi n'ibi n'ibinyobwa ibi n'ibi n'ibi birimo nyine na divayi. Ibi ngibi ku Bakristo Gatolika bakiraho barabyibuka, kugira ngo ujye mu misa mbere wagomba kuba wasibye ukajya mu misa utariye, mbese kugira ngo umutima wawe witeguye nyine kwakira Nyagasani. Urumva rero bifite inkomoko n'abo bavuga bati niba ugiye guhabwa Nyagasani, niba ugiye mu ikoraniro, ugira ikintu ugomba kubanza kwibuza. Mu gitabo cya Daniyeli umutwe wa mbere 8 kugeza kuri 16, batubwira ukuntu Daniyeli na bagenzi be banze kurya ibiryo by'umwami, banga kunywa n'amadivayi yo ku meza ye. Impamvu turayizi. Mu gitabo cy'Imigani 31 kugeza kuri 5, niho bavuga uwitwa Lawweli, aha ngaha numva bavuga ati ntabwo ari umwami ukwiye kunywa divayi n'ibikomangoma, kuko nibagumya kwishinga inzoga, nibagumya kwishinga inzoga ishobora kubatwara ubwenge bikabibagiza inshingano zabo. Ati inzoga ihiye mujye muyiha uri buyikundi, divayi nawe muyihe ufite intimba ku mutima. Niho kuvuga ngo burya abantu batwarwa n'inzoga n'ibisindisha, akenshi haba hari impamvu itari igaragara, ashobora no kuyishoramo kubera intimba nyine aterwa n'isi n'abiyisi. Ahubwo ni kwe tugomba kwibaza. Umuntu yakongeraho amasomo umwe yaba Samsoni, ukongeraho aba Yohani Batista batigeze banywa ibisindisha n'ibiki byose, ariko icyo tubona ni ikihe? Mu bigaragara ahangaha naho ntabwo ari inzoga nk'inzoga ifite ikibazo, ahubwo ni umuhamagaro wihariye ku muntu ibintu bibati wiyireke kubera impamvu zinizi, mbese ni ugusiba kubera impamvu iniye. Ariko ntibivuga ko nyine uwibujijwe burundu cyangwa se nibujijwe burundu, ariko ntibari kuvuga ko ari inzoga igomba gusibangana, kuko hari impamvu ituma nyine uwo muntu ari guhamagarirwa ubwo butumwa. Mu rundi ruhande rero, ijambo ry'Imana Bibiliya itwereka ko kunywa divayi cyangwa se kunywa inzoga ari ibintu bisanzwe cyane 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 mu Isezerano rya kera, ariko no muri shya bavuga ati ni ubuzima busanzwe. Kandi biranumvikana, ibi tuvuga ni ibyabaye muri Palestina muri Isirayeli. Umuzabibu ni igihingwa cya buri munsi, gutekereza ko ari imitobe banywaga ngira ngo harimo kwibeshya cyane, cyangwa se ubivuga abagira ngo ajijisha abantu cyangwa se abeshya abantu kubera wenda inyungu umuntu atabasobanukiwe zindi. Divayi nticyari ikintu gisanzwe cyane ku buryo no mu maturo no mu bitambo na divayi yazagamo. Mu gitabo cy'Iyimuka Misiri 29:40, mu maturo agomba gutangwa harimo hagomba kuzamo na divayi. Ariko si nibyo gusa, turabona mu gitabo cy'Intangiriro aho batubwira igitambo cya Melikisedeki atura Aburahamu wari uvuye ku rugamba, umutwe wa 14:18, aho batubwira ko mu maturo yamuzaniye harimo nyine na divayi. Ibyo kandi birumvikana. Mu gitabo cy'Isubiramategeko naho bagumya kutubwira akamaro ka divayi, ni ukutubwira ngo divayi igaragara ku minsi mikuru, divayi igaragara ku meza, divayi igaragara mu guhimbaza itaho ry'ingoro, divayi ndetse ifite n'abahereza bitambo babishinzwe. Hari abareviti bashinzwe gusa gucunga divayi mu ngoro. Batufate nk'ibitabo cy'Isubiramategeko 14:26. Mu gitabo cya Nehemiya 5 bataha ingoro 5:18,
Esteri umwamikazi wateguraga divayi ku meza y'umwami umutwe wa gatanu mirongo gatandatu amate igitabo cy'amateka igitabo cy'amateka umutwe cya mbere cy'amateka icyenda makumyabiri n'icyenda aho hose bagumya kutwereka ukuntu iminsi mikuru divayi itashoboraga kubura kuko nyine birumvikana ntabwo divayi yashobora kubura mu bukwe bwa Kiyahudi cyangwa se mu bukwe aho abantu bakoraniye. Turakomeza tureba ukuntu iyo divayi itashobora kubura. Batubwira ko n'abana ba Yobu nabo ubwabo bakubitaga kuri ka divayi. Yobu umutwe wa mbere umurongo wa cumi na gatatu ariko n'umurongo wa cumi n'umunani. Mu gihe cy'umwami Salomoni Isirayeli yamaga bafite divayi nyinshi ku buryo ngo bagombaga kohereza mu mahanga amaritiro ibihumbi magana arindwi bya divayi buri gihe. Igitabo cya kabiri cy'amateka umurongo wa kabiri umutwe wa kabiri umurongo wa cumi. Umugeni nawe yafungurira umukunzi we ka divayi. Igitabo cy'indirimbo ihebuje umutwe wa munani umurongo wa kabiri. Naho umwami Dawudi bakiri muto yagemuriraga bene nyina divayi ibiribwa akajyanamo na divayi. Mu munsi yimikwa nk'umwami ntihanyoye divayi ngo nyinshi ariko ntibyagarukiraho agena n'umunyabigega ushinzwe gucunga divayi. Aho rero turabisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa cumi na gatandatu nuha makumyabiri mu gitabo cya mbere cy'amateka cumi na kabiri mirongo itatu n'icyenda kuzikwiza kuri mirongo ine noneho no mu gitabo cya mbere cy'amateka makumyabiri na karindwi mirongo makumyabiri na karindwi Zaburi y'ijana na kane iyo nayo ni icyamamare abakunda gufata ku gatama barayiririmba cyane. Zaburi iragira iti irashimira Imana nyine Zaburi ya cumi na y'ijana na kane cumi na gatatu kugeza kuri cumi na kane kuri cumi na gatanu iragira iti umeze ubwatsi bw'amatungo n'imyaka umuntu ahinga maze ubutaka bukamuha ikimutunga na divayi ihimbaza umutima wa mwene muntu kimwe n'amavuta amukesha uruhanga n'umugati uramira imbaraga zima. Imana yaremye umuzabibu uvamo divayi icyo ni ikintu kigaragara. Ikindi gitangaje ni uko amahanga yose y'isi bavuga uti bize gute gukora inzoga. Aho ugeze hose usanga bafite inzoga zabo zihariye. Ni ukuvuga ngo umutima w'umuntu Imana yashyizemo ubwenge bwo gutuma ashobora gufata ibyo yahinze akabihinduramo ibiribwa agafata akafata n'ibyo yahinze agakuramo ibinyobwa harimo nyine n'ibyo binyobwa navuga bisembuye nyine bihinduka inzoga. Hari rero abazakubwira batoya ntabwo iyo divayi bavuga muri Bibiliya ari divayi baba bari kuvuga umutobe baba bari kuvuga umutobe w'imizabibu niwo banyoye ndetse na Yesu ntiyahinduye amazi divayi yahinduye umutobe ndetse noneho no kwa kane mutagatifu Yesu ntabwo yafashe divayi yafashe umutobe. Navuga nti uretse wenda ko harimo ku n'ubivuga bazi ko atari byo ababizi ko atari byo. Hari umupasiteri yigeze ambwira ati rega bariya abantu baciye bugufi abanijije cyane ku buryo babwije ukuri kose bahinduka abasinzi twebwe turabyemerera ko twebwe nyine tuba tujijutse dushobora kugira igipimo cyacu. Ibyo ariko ni urugero impamvu rero mvuga ko ibyo bavuga atari byo ni ijambo ubwaryo twita divayi. Muri Bibiliya divayi isobanurwa n'ijambo ryitwa yayin. Yayin ni ijambo ry'Igiheburayi risobanura divayi ihiye. Divayi ihiye atari divayi ya yindi ya wavuga ngo ni umutobe cyangwa ni divayi ya yindi ikiri gushya. Ikiri gushya iwacu bayita ngo ni inzoga y'ikibira. Ya nzoga iyo itarashya neza abantu bakanywaho bagashobora guha n'abana bakanywaho wenda ikabahira mu nda akenshi wa mugani ikaza gusembura igahira iyo ngiyo
ariko yayine ni divayi. Impamvu mbivuga ko ari divayi ihiye nuko hari n'andi magambo bakoresha bavuga umutobe, umutobe wa divayi muri Bibiliya. Ijambo rya mbere bakoresha ni ryitwa assies. Assies ni ukuvuga umutobe nkuko tubisanga mu gitabo cy'Imukamisiri 49:16 no mu gitabo cy'Umuhanuzi Yoweli 3:18. Iyo ni ijambo ni ryitwa tiroshe. Tiroshe nabyo ni ijambo yombi ariko bakayakoresha basaba kuvuga bati ni umutobe cyangwa se ni inzoga idahiye. Ni ibyo ngibyo. Ariko bavuze ngo yahini baba bavuga akayoga gahiye gasembuye ndetse bakanongeraho kwa yindi nzoga ishobora kuba zikomeye zikomeye nazo bakazivuga muri uwo murongo. Impamvu mbivuga context no igihe amagambo avugwamo biratugaragariza ko abari inzoga ihiye atari imitobe. Ngiye kubaha ingero. Urugero rwa mbere ni mu gitabo cy'Abaleviti umutwe wa 10:9 kimwe no mu gitabo cy'Ibarura umutwe wa 6:3. Aho nyina bavuga amasezerano y'Abanazireya ko abo ngabo batagomba kunywa ibisindisha birimo divayi ihiye. Nuvuga ngo murimo mu gihe cy'amasezerano y'abo bantu. Nuvuga ngo mbere barazinywaga none uyu munsi igihe cyo gusezerana kirageze izo ngizo basabwa kuzireka. Mu gitabo cy'imigani 21 maze kubivuga mu kanya ariko 23:30. Mu gitabo cya Daniyeli 1:5 nabyo nabivuze mu kanya aho ngaho hose bakoresha ijambo yayini bashaka kuvuga idivayi. Nibyo mbiyo maze kuvuga mu kanya nabyo dusanga muri ya mirongo nyine bitabo cy'intangiriro hari kwa Melikisedeki byo dusanga mu gitabo cy'amategeko ariko no mu isezerano rishya iryo jambo rya yayine ryahinduwe mu Kigereki naryo rigumya gukoreshwa ku wundi buryo gufashwa ku wundi buryo iryo jambo uko barihinduye mu isezerano rishya niko tubisanga mu ibaruwa ya mabaruwa ya Paulo Mutagatifu ku mirongo ngiye kubabwira nako tunabisanga na Yesu ubwe uko avuga divayi nuko ayikoresha ndetse nuko nawe ubwe ayisomaho. Iryo jambo rero ryitwa oinos ubwo ni Ikigereki bivuga nyine lovin ariko divayi ihiye apana bya bindi by'imitobe iyo divayi ihiye. Paulo Mutagatifu aratubwira muri aya magambo yorandikiye Abanyaroma umutwe wa 14:14. Ati nzi neza rwose sinshidikanya muri Nyagasani Yezu ko nta kintu gihumanya ku bwacyo, nyamara hagize utekereza ko ikintu gihumanya kuri we koko kiba gihumanya. Nuvuga ngo guhumanya ntabwo bikomotse byanze bikunze ku kintu, ahubwo bikomotse ku myumvire. Ku myumvire yawe niba wumva ko bihumanya nyine ubwo yumva nyine ngo birahumanyije nyine birahumanya, ariko niba wumva ko ibyo ngibyo ari ibintu bisanzwe ubwo nawe nta gihinduka urayifata nk'ibintu bisanzwe. Rega ibiribwa n'ibinyobwa cyane naho bijyana n'imico y'abantu. Ubu ngubu ufashe urugendo ukajya mu Bushinwa ugasanga barya ku nyama y'utubwa wavuga uti bano abantu barahumanya, aho usanga barya inzoka ushobora kubivuga. Ariko nabo bashobora gusanga wenda urya nk'ibitoki batari kwa abantu ubwo barahumanye. Uvuga ngo ni ikintu kijyana n'imyumvire cyangwa se naho umuntu ari, ariko ntabwo idini cyangwa iyobokamana rishobora gushingira ku biribwa no ku binyobwa. Paulo Mutagatifu yungamo agendeye ku magambo ya Nyagasani Yezu Kristu ko nta kinjira mu muntu gishobora kumuhumanya ikimuhumanya ahubwo ni ikimusohotsemo. Ibaruwa ya na kwivanjiri ya Mariko umutwe wa 7:15-16. Igihumanya si ikinjira mu muntu ahubwo ni ikimusohotsemo. Iryo jambo rero oinosi niyo dusanga rikoreshwa kuri Yezu ahindura amazi divayi. Kamaze kubona ko nta bukwe mu isezerano rya kera bushobora kuba
hatarimo divayi. Ukwara ngo ni kana mu Galileya divayi yari ihari uko nawo bwari ubukwe cyako riza kubashirana cyangwa none wisaba ko Yesu abigira mu ruhari. Aya magambo kandi Yesu bwarivugira ko kwiremwa ry'Ukaristiya mu Ivanjili ya Luka mu 12:17 kugeza kuri 19 nibwo avuga ati ntabwo nzongera kunywa ku muzabibu kuri divayi y'umuzabibu keti genza ageze mu ngoma y'ijuru ivango nahakoresha iryo jambo twibuke ko naho hari mu minsi mikuru ya Pasika kandi twamaze kubona ko iminsi mikuru no mu ngoro divayi yabaga ihari kubera ko abaga ari umwanya wo kwishima bya bindi nyine na dusanga no mu bitabo bindi aho batubwira bati rwose niba habaye umunsi mukuru nyabune divayi ntizaburi itaba ry'ingoro ry'ingoro y'i Yerusalemu hagomba kuba hari divayi nyinshi cyane muri guha kandi na n'umuhereza bitambo bataha ingoro ku nshuro ya kabiri igihe cya Yeremiya cya igihe cy'umuhereza bitambo n'umusaseridoti izina riranshitse bagombaga kuba bafite nabo izo divayi kugira ngo barababwira bati mutahe murye inyama nyinshi munywe na divayi nyinshi kuko ari umunsi wo gushimira Imana bamaze gutaha ingoro ku nshuro ya kabiri mu kanya ndaza kuza kubyibuka. Noneho rero iryo jambo ndyo twongera gusanga no kwa Paulo mutagatifu ibarandikiye Abanyefezi mu 5:18 ibara mbere ya Timoteo 3:8 Tito 2:3 Paulo mutagatifu abanya kuvuga ati nyabune mwabwo ari mu murimo w'Imana mwirinde gusinda mwirinde gutwarwa n'isindo mwirinde kurenza urugero ndetse agira naho abwira Timoteo yambira Timoteo 5:23 akamubwira ati rwose kubera impamvu ujumwa no kuri kadivai nwa kuri kadivai aho kugira ngo ubinye kuzahora unywa amazi bigutera kurwara tubize muri bya bihe no mu bihugu byinshi kugeza none munsi amazi menshi abari mabi kuyashobora gutera indwara nyinshi noneho kugira ngo icyo kintu cyo gutera indwara kirindwe bikaba ngombwa ko wabwira abantu ati nibura akayoga gahiye byo n'ukuri mugerageze kuko ko kaba gahiye nyine kaba karimo mikorobi nke gashobora gutera indwara nke kurushaho cya rwabo nidamwibutse cyangwa nidabibutse n'igihe cy'umuhereza bitambo wari kumwe nyine na Nehemiya igitabo cya Nehemiya noneho batahe ingoro y'i Yerusalemu ku nshuro ya kabiri avuga ati mufate inyama nyinshi n'inzoga nyinshi mugende mwe mumererwe neza ati mwishime navuga rero ko na Yesu ubwe udashobora guhakana ko yafataga kuri divayi kandi bamwita umusinzi bakamwita n'igisambo Ivanjili ya Matayo 5:19 ariko anafatana na Luka 7:31-34 hahandi bavuga ati Yohani yaje atarya atanywa bamwita ko yasarwaye mu mutwe yewe njanywa ndya bavuga ko ngende ndi umusinzi nkaba n'igisambo n'iki muvanga rero ngo Yesu nk'umuyahudi wese yafataga ku nzoga kandi bibutse ko Yohani kuba ataramwaga ni itsinda harimo ry'abitwa Abariseniya nyine muri gahunda bafataga harimo no kutanywa divayi aha ndabibutsa ko abamonaki ba mbere bo muri Kiliziya nabo batanywaga divayi ariko mutatifu Benedigito arababwira tumva niba hari udashoboye kuyinywa ayihorere ariko niba hari uyishaka ntagomba kuyibuzwa kuko ntabwo inzoga ubwayo ari ikintu kibi guhera ubwo nyine ntabamonaki ku meza yabo usanga hariho ka divayi buri wese akanywa yirinda nyine kurenza urugero. Muri make rero tugenda tugana ku musozo hano hari itara rwose riri kungora tugende tugana ku musozo navuga nti muri make Yesu nawe ubwe yafataga kuri divayi tukabibonera nyine aho ngaho maze kubabwira aho
ubwe abwira nyina abantu bati bavuga ko ndi umusinzi nkaba n'igisambo. Ariko n'intumwa za Yesu bizaba kibyakozwe n'intumwa 15 aho bafata imyanzuro igomba kugenderwa abakristo muri iyi si, baririnda kuvuga bati n'inzoga muzazirekyo ya haryo bavuga tugomba kwirinda intumwa 15 2029 ariko bakavuga bati bavuga ibindi bigirwamana kwirinda ibintu ariko ntabwo bugira bavuga ko inzoga zirimo bigomba kwirindwa kandi ubwo turi mu ntangiriro y'ubukristo. Iyo byatumye rero Paul Mutatifu avuga aya magambo akomeye cyane ni warandikiye Abanyakorosi umutwe wa kabiri 13:23 muraza gusoma amagambo yose ku buryo burambuye ariko hariho nahisemo Abanyakorosi umutwe wa kabiri guhera ku 16. Nuko rero Paul Mutatifu ni uri kubivuga nuko rero ntihakagire ubakira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa cyangwa se kubera iminsi mikuru imboneko z'ukwezi amasabato ibyo byose ni amarenga y'ibyagomba kuza ariko kuri nyako ni Kristo. Ubwo mwapfanye na Kristo muhagobotorwa ku by'isi ni icyatuma mugenza nk'aho mukiri ab'isi mwakurikiza bene imiziro ngo wifate iki cyangwa ntusomeho cyangwa ntukoreho ushaka bakomeza. Nuko tubwira rero ko mu byukuri muri iyo nzira y'ubukristo ikigomba kuturanga n'ubwinjye bw'abana b'Imana, n'ubwinjye bw'abana b'Imana bugakoreshwa cyane cyane no mu biribwa no mu binyobwa, unyere ku buryo umuntu yumva ko atari umucakara w'ibiribwa cyangwa ibinyobwa, ariko kandi ntunumve nyine ko noneho bigomba kugutwara umutima n'ubwenge, niho ugomba kumenya kubicunga. Ubwo ngo ni Paul Mutatifu yandikira Abanyakorosi. Ntabwo agarukira aho ngaho. Yandikiye Abanyaroma umutwe wa 14, uyu mutwe mu busomyi wose, kuko niho hatubwira ubwenge bw'abana b'Imana. Ati niba wigenga, ntabwo wakagombye kugengwa n'ibiribwa cyangwa n'ibinyobwa cyangwa n'ibiki. Ahubwo ni wowe ugomba kumenya igipimo ugomba kugarukiraho. Noneho ni umwe ziyo natubwira, wowe ubuziyugana, mu kwemera kwawe ubuziragana he. Niba witeguye ingoma y'ijuru, ntabwo ugomba kubaho nk'umuntu w'igisahiranda, kuko icyaha cy'ubusinzi kingana n'icyaha cyo kuryuga ugakurinda abandi bose bari kwicwa n'inzara. Byose ni ibyaha bimwe, ni ubusambo iyo warengeje urugero. Yesu yaratubwira ati n'ibyisho ryawe rikubereye impamvu yo gucumura rijoboremo. Ubwo ndavuga abandi bavuga bati njye ntabwo nshoboye inzoga. Niba utayishoboye nyine ukabona nyine kwikunanira kugucumuza, wayiretse koko? N'ubundi bimaze iki kugumya kureka inzoga ikagutwara? Ariko Paul Mutagatifu muri uwo mutwe nyine w'Abanyaroma umutwe wa 14 nibwo atubwira ko niba umuntu ashoboye kurya ibiryo nabirye, undi niba ari umunyantege nke agatungwa n'imboga nawe nabireke, ariko ntihagire ucira undi urubanza ngo urya birangiye sindya biriya, kuko byo nibyo by'ibiribwa tuzava no muri isi tubisiga bigikomeza, ariko ntabwo aribyo bigomba kuyobora ubuzima bwacu. Abanyaroma 15:23 navugagaho Yesu natubwira ati nyabune niba hari ikintu kitumuza uzabura ingoma y'ijuru kiyihoreri. Matayo 5:33. Ubu rero mu gusoza twavuga iki? Navuga ibintu nka bitatu. Ikibazo ntabwo ari inzoga, ibyo twabyumvise. Ikibazo ni ukunywa ukarenza urugero. Niba umuntu yiziho intege nke mu by'inzoga, ikiza ni uko yazihorera. Ariko ikibazo kindi cya kabiri, kuki umuntu agira ubwo atwarwa n'inzoga zikamutwara ubwenge? Aho ntihaba kenshi bihura n'ibibazo umuntu aba yifitiye, ngo ntakumva ko inzoga ariza agomba gushakiramo ubuhungiro, nk'uko wenda twabyumvishe muri ya Zaburi. Ushaka ubuhungiro nako mu gitabo cy'imigani ugashakira ubuhungiro mu nzoga, kubera ko uba uri kuvuga uti nk'uko umuntu undi yashakira ubuhungiro mu buraya, undi agashakira ubuhungiro mu gukina amakarita, undi akajya mu rusimbi, undi akajya mu biyobyabwenge bindi, ariko mu by'ukuri byose bigaragaza ibibazo biriho.
n'ibibazo biriho rero aho kurwa aho bimwe bavuga mu kinyarwanda aho kwica gitera iki kibi mutera aho kurwana n'inzoga ahubwo turwane n'igituma umuntu ashobora kumuha agasinda niba umwe nta kintu wariye birumvikana kuri businde niba umwe kugira ngo yibagirwe ibibazo ufite birumvikana gutari bugire urugero rugabikiramo murumva ko mu byukuri ikiza mbere ntabwo ari inzoga ahubwo ni ibibazo umuntu ashobora kuba yifitiye ikindi rero bigaragara ko nk'abasabwa umurimo umwe n'ingo bazashingwa hari abo wenda babwira bati ntabwo kunywa inzoga si byiza uretse gutanga n'urugero rubi ariko ntiwavuga ngo ugire kiyoya wenda uyinywe nk'uko abandi benshi bayinywa bakayinywera ahantu iherereye yemwe nakurikiranye ndetse n'amateka ya Luteri uriya washinze abaporo nyine Luteri yanywaga ikirahuri cya divayi buri munsi nibura kugeza igihe apfiriye ntabwo yigeze avuga ko inzoga ari ikintu kibi kandi nta naho wabikura kuko Bibiliya itavuga ko inzoga ari ikintu kibi ahubwo ikiri kibi nyine ni iryo sindwe rishobora gutuma utubwenge ugata n'urwari wambaye ubusinzi rero bwo bugomba kwamaganwa ni ukuvuga ngo umukristo utwarwa n'inzoga akarenza urugero n'ingoma n'impano y'Imana igihe izabugira ntashobora kuyumva ko azaba ari mu isindwe ariko umukristo ushobora kunywa kuri divayi bigatuma ndetse ubwo anatekereza neza kuko nabo bariho hari n'abakora akazi kabo neza ariko bagasomyeho abo ngabo nabo nta kibazo cyagombye kuvamo kuko nyine birinjira muri uwo murongo wo kuvuga ngo njyewe mfite igipimo cyanjye mfite aho ngarukira sinshobora kurenza urugero ikibazo ni ugufata ikintu wenda cyakunaniye ugategeka n'abandi bose kukireka twe nk'umuntu umuntu ashobora kuba atarya umunyu kubera ko arwaye indwara y'umutima noneho agakeka nabo babana bose kutarya umunyu nibajya ahandi bakawubona bazawusimbukiraho kandi bene bazarya umunyu barenze urugero ni icyo ngicyo rero kigomba kudufasha hari kumva ko muri mu bintu byose bivuga ngo iyo icyo ndi gukora ngamije kwinjira mu ngoma y'ijuru niba ngomba kurya ntegereze no gufasha n'abakene nirinde kurenza n'urugero niba ngomba kunywa no kwishima no mu bundi buryo bwose nirinde kurenza urugero ariko nta cyaremwe na kimwe n'Imana kibi nta n'igikorwa burya n'abantu akenshi abafite umugambi mwiza no mu byo bakora ariko abafite umutima munini wabihindura nabi umuntu ashobora kubera indoro y'imbi ushobora kureba igiti ukabonamo igishobora gufasha kubaka inzu no gukora indi mirimo yindi ariko hari undi ushobora kukireba akabonamo ubuhira ashobora gukubita umuntu ubwo ikibazo ntabwo ari igiti ikibazo ahubwo ni wowe ufite indoro mbi ukagira amaso mabi ushobora kureba umuriro ukabona ikintu ukoresha kugira ngo abantu bashyuhe abantu begerane ariko undi akabona mu kintu uje ngo twice abantu cyangwa twice inzu z'abantu urumva ikibazo rero ntabwo ari umuriro ahubwo ikibazo nyine ni umutima w'umuntu nibyo ngarutseho Yesu abitubwira atsindagira cyane mu ivanjili ya Mariko umutwe wa karindwi guhera ku murongo wa 14 mugakomeza ahavuga ati ikibazo si ikiribwa si ikinyobwa ikibazo ahubwo ni kinjira mu ni ikiva mu muntu kijya hanze hamwe nyine havuga ibitekerezo by'imigambi n'imishinga mibi n'isindwe rikazamo nyine kubera ko wapanze gahunda zawe nabi iki gitekerezo nakigize kugira ngo tuganire ku bintu by'inzoga kubera ko abantu bamaze iminsi bambaza batese Bibiliya ivuga iki ku nzoga? Uwo uzagira ibindi bitekerezo bindi cyangwa ibibazo ndahari cyangwa mwasura urubuga rwanjye urubuga rwanjye mumaze kumenyera benshi bafiteho na baniyandikishijeho urwitwa Alpha na Omega noneho ukabonaho n'ibindi biganiro bituma urugendo rushaho gusobanukirwa n'ibyo udashoboye gusobanukirwa ukabayibaza aho ngaho kuri urwo rubuga kugira ngo bitume tubona tuganira kandi njye mbategura ibiganiro by'Imana bihuje rwose n'ibyo mwifuza hasigaye rero Imana ibahe umugisha kandi ibahe kugira umunsi mwiza twe tuzirikana ko turi abakristu ko twasezeranye tubatizwa kandi n'uyu munsi tukaba twiyemeje gukurikira Nyagasani Yesu Kristu ku buryo ibiribwa n'ibinyobwa bidashobora kutubuza gukurikira Nyagasani Yesu Kristo wacu. Yesu
Maria, waje